Kafashe ibiti cyo gihe. Abishyira mu muriro ibisi. Arangije arafunga. Nyotsiranyica inyiciramaho mu gikoni. Tangije nkubita urugi rimwe ahita nkubita umuhini w'inuza w'isekuru. Nzi ko batwumva bahagararira aho ngaho. Kuba warabyaye umwana uzikari uwawe n'umwiteho birutwa yuko warekera aho ngaho n'ubyare kuko kubyara ugata umwana n'umuvumo icyo wakora cyose nawe mugisha ukiboneramo kuko amarira ya wa mubyeyi amarira ya wa mwana ni hahandi bigukurikirana hanyuma mama we nawe agiye gusenga Imana iramubwira ngo nakurinze gereza urugo rwanyu rwose narurinze gereza urumva icyo kintu cyari kirimo gikomeye ndibuka icyo gihe aho kugira ngo mbasubize si bari abantu bafite imbaraga nararize cyane ndarira ndangije mvuga indimi ntazi aho ziturutse nkajya nsenga mbese umwanya wanjye munini gusenga nagiye mbona Imana Imana ikangaburira ngenda nsengera abantu umenya ko mfite umuhamagaro wo gusengera abantu ndetse abantu bakajya bazi wanjye bakuzura inzu bakuzura nkabura nkaho mbashyira reka twongere tubakuruje mwebwe mukomeza gukurikira Imana kuba twongeye kuba na namwe mwe mumeze neza namwe mutameze neza turabifuriza kumera neza kugira ngo ibintu bijye bigenda neza reka tubanze twakire abantu bari mu bihugu bigiye bitandukanye reka duhere mu Rwanda bari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba ntiburengerazuba mwese turabakiriye ndetse namwe muherereye mu mujyi wa Kigali dore ko ari naho ubu ngubu turi namwe mudahwema kutugaragariza ko mukurikirana mu bihugu bitandukanye mu Burundi, Amerika, Asia, Saudi Arabia mwese turabakiriye n'umugisha w'Imana. Uyu munsi rero twagiriwe umugisha kuba twongeye kubana n'umukozi w'Imana mureba hano kuri reka tugusuhuze amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Urasa neza pere. Kubera Imana. No kubera Imana. Yego. Dukunda kuba twaganira tuziranye. Ngira ngo watwibwira yego nitwa Batesarine ndi umufiyemeri nahoze ndi umudamu ariko sinyibana n'umugabo navuga ngo ndi umufiyemeri nkaba mfite umwana w'imyaka itandatu nkaba mba mu Gatenga nkaba nsengera na yote za Kibagabaga umusumba wanjye bakaba bamwita Mutamba Mutamba Imana rero iguha umugisha hari akantu ukomojeho wenda kugira ngo tuze gukura abantu mu rujijo uravuze uti ndi umufiyemere kandi wigeze kuba waba umudamu byagenze bite ko ntago biba byoroshye gusobanura bino bintu ariko kugira ngo byose birusheho kutuzanira ibyiza tugiye kubanza tubisobanure kugira ngo tuze kuganira nyuzaho ijambo ry'Imana ndetse tukananyuzaho ubuhamya bugiye butandukanye bw'ahantu Imana iba yarakuye umuntu naho yamugejeje wabanza ukadukura mu rujijo ese kubera iki uvuga ngo ndi umufiyemere kandi warigeze umugabo byagenze bite Navuga ngo umugabo nigeze ntabwo navuga ko atari umugabo wanjye yego navuga ko ari umugabo wanjye kuko twabyaranye yego ariko nanone ntago ari umugabo wanjye mu bundi buryo yego njyewe njya kumushaka twahure mu mujyi wa Kigali duhura ndi impfubyi na hepfo na ruguru nkumva ko iyo umuntu uhunga kubwira ngo ndagukunda tubane rwose uba washyikira iki umugabo none muri ubwo buryo twabanyemo naje gusanga afite undi mugore w'isezerano none uwo mugore w'isezerano yari afite urumva ntago byari koroha ko tubana kandi afite uwo mugore w'isezerano byaje kugeraho turabana tumaze kubana
wa mugore aza kumenya ko yanshatse ariko mukunshaka njewe nashakanye nawe yibana ntazi ko afite undi mugore noneho wa mugore nawe yari yaramutaye none uko yari yaramutaye nanje niko nyuma yaje kugira gute twamaze kubana mu mezi nk'atatu abanteye inda mu mezi ane umugwa mugore we mukuru atangira kumenya ko yashatse yumva hirya no hino ibihuha ajya ku kazi wabaho yakoreraga arahazi aragenda arabaza bamuha makuru na umugore akajya mbuza amahoro gutyo yaje kubaho ndatwita uko ntwise umugabo akanta ndibaza yantaye inshuro icyenda izo nshuro icyenda yantaga yaragendaga akagaruka mu kugaruka njyewe nakubwiye ngo ndi impfubyi nta mama nta papa ngira n'abavandimwe mfite bafite ariba ngende uwa kane inyuma yanjye hari uwa gatanu ariko urumva ubundi icyo uzaba cyo kirakurindira umuvandimwe yaba hari yaba adahari bya bindi bigushyikaho kuko bigomba kukugeraho rero bafashwa muri ubwo buryo bw'abavandimwe umugabo aza kugenda agiye yongera abana na wa mugore nakajya batandukana wa mugabo akagaruka ariko mu kugaruka njye mu kumwakira urumva nta mama na papa na n'ahandi ndeba njyewe namwakiraga kubera umwana we mufitiye kubera umwana we no kugira ngo urengere kugira ngo mbone icyo kurya ataravuka wenda urumva kubutwite ukaba nta ukora ukaba umeze gutyo nta muntu ureba ntago uwo mugabo yagaruka ngo umwange nubwo agusigira bibiri ariko warya nta kibazo umwana akabona nawe ikimutunga mu nda byaje kugera umwana aravuka avutse umugabo none arongiye aragiye urumva zanshuro icyenda ni byinshi rero tudatinze nuko byagenze mpamvu mvuze rero ko nigeze kubaka ariko baka kanya nkabandi umufiye meri nuko nyine uwo mugabo atari uwanjye w'isezerano kandi nuge namenyeye ko atari uwanjye njye ninjye wamwirekeye ku giti cyanjye ndamureka aramubwira ati genda mpamagara umugore we ntingwino utwara umugabo wawe aho kugira ngo ejo nzanapfe nzira iki nzira umugabo w'abandi kuko yarampigaga mbese akambuza amahoro uwo mugore niwe waguhera aho nuye akansanga akamenenganisha nyuma wa mugore yaje no gupfa aza gupfa muririra n'abana babiri maze kubarera wa mugabo nawo ntigeze atuza yaragifite navuga ngo ni ingeso afite yo gushaka atabana atajya atabagore gutyo ubu ageze ndumva ageze ku mugore wa uyu uwo afite n'uwa gatanu niko mbyumva ubu ngubu sinzi na gace arimo nuko mbyumva none mu kuba nyuma yaho umugore we yaraje gupfa ukabimenya nyuma yaho umugabo yarongeye aragaruka mu rugo akimara gupfa ni ukuvuga ngo yaravuze ati noneho tubane mu kubana njye nawe turabana ariko muririra n'iki n'abana icyo gihe ndibuka tubana narasengaga pe ariko nagera mu rugo mvuye gusenga muri niba ture akankubita naba ndaho ngaho akafata ba bana bakabari bajya kugaburira njyewe na wa wundi wanjye tukabwirirwa mbese mbona ari kugenda mpima njyewe ubwanjye ndaguruka mfata umwanzuro ndavuga ati n'ubundi ibi ngibi ntabwo nabibasha n'ubundi mbona ari kumima kandi ndino ari kumima murerera n'abana reka njyewe nifatire uwo mwanjye mwanzuro ndaba uko imana ibishaka nuko byagenze ubu uwo mugabo mwabyaranye umwana umwe yego inyuma yaho birakomeza gutyo none ubu ngubu twakibaza ngo ubuzima kuri wowe uba wumva uzashaka undi mugabo cyangwa se abagabo warabanze byaje kugenda ntabwo navuga ko abagabo nabanze kuko
na ku mugambi wanje ntago nzi iki mugambi w'Imana ucaka kandi kindi ntago umugabo wanje ni Imana imufite njyewe numva ntararekeye gushaka bo umva utaba wararekeye gushaka none ku bantu umva muba mwaragiye mubana muryango se cyangwa se abaturanyi byaje kugenda wabyumva gute nk'umuntu wari wubatse urugo uyu munsi bagufata gute nk'umuntu utubatse abantu baragoranye cyane njyewe nabaye muri ubwo buryo nkajya nsenga mbese umwanya wanjye munini gusenga nagiye mbona Imana Imana ikangaburira ngenda nsengera abantu umenya ko mfite umuhamagaro wo gusengera abantu ndetse abantu bakajya bazi wanjye bakuzura inzu bakuzura nkabura nkaho mbashyira nka covid urugero igihe cya covid nari mfite abantu nkabura aho mbashyira na kwa kundi ngo umuyobozi araje ngo ni wowe usenga nshaka barwajije umwana yarwaje umwana ati tugende kuri wa mama musenga nagerayo nkamusengera umwana agakira tukomereza wisengere rero navuga ngo ibyo si ku bwanjye ahubwo ni kimana yakizemo rero Imana agiye mba hafi gusa abanyarwanda abantu ni bantamunoza shobora kuba umuntu uziko udafite umugabo witwa amazina yandi bakakuvuga uko utari ariko icya mbere ni uko ufite umutima uhamanya n'Imana icya mbere ni uko Imana ikureba ikakwishimira rero ntago nkora ndebye abantu ahubwo nkora ndebye Imana kuko ari nzi ikindimo ubu harimo abantu baba bagenda bavuga ibyo bishakiye uramudamu ndagira umugabo gutya na gutya gutya na gutya bijya bikubaho cyane bimbaho ariko byose mbyimba amatwi avuga ati Imana ndibuka umunsi umwe nigeze guhura n'ikigeragezo nkajya nsengera abantu nk'uko cyangwa se nkarara ahantu mu butayu ndimo gusenga cyangwa se nkarara ahantu n'abandi turimo gusenga kwakundi mu gitondo utashye abantu bakakubona muri karitsiye ati do arabura harahana avuye ariko nge nzaho narindi umunsi umwe ndagenda nicara hano mu gashyamba ndavuga ati Mana ni kuki mbamvuye gusenga umva umuntu avuze gutya ni kuki abo nsengera umva bahindukiye bakavuga kandi warangiza ukambwira ngo abo usengera ni bo bagiye gutuma nageze Imana irambwira ngo mwana wanjye umuntu uzajya usengera ngiye kuzaguha kujya ubona ikintu yakuvuzeho ubwo nubuhamya nkubwiye iyo wicaye ruhande rwanjye nkagusengera numva ijwi rimbwira ko waramvuze cyangwa ntiwamvuze niyo waba uri kuzaga kanya wamvuze nkabyumva mpita nkubwira ati wamvuze gutyo ugahita avuga ati ubibwiwe n'iki hari Imana nkorera kandi wowe waje umvuga utazi ko iyo nkorera irakuzi cyangwa yanakumvisha wenda tutagiye kure cyane y'ubuhamya bwawe kugira ngo dusobanurire abantu bumve aho Imana igenda ikura umuntu ubwo mwabanye n'uwo mugabo ntago wasengaga cyangwa warasengaga narasengaga warasengaga inyuma yaho biza kurangira ntago wase nk'ucikamo intege urumva ntago byabura byaje kugira ngo mugihe nari mfatishe umwanzuro wo kugenda nacitse intege ndagenda nyigera aho nari ngiye nta mafaranga nari mfite aho nari niye mukiye ntaho nge narifashe ndagenda ndangije ngeze mpura n'umumama ndamubwira ati ndibuka uwo mumama uryo ugira neza wigendere ndibuka uwo mumama yigeze ashwana n'umugabo umumama nkajya mugaburira akageza akarya ku manywa na ninjoro agataha igihe wa mugabo atari ava mu kazi nkamugaburira agataha duhuye ndamubwira ati rero ngiye inkoni zirenda kuzanyica kandi ikindi nubwo ndera aba bana arampima siturya akagaburira abandi none mbigenze arambwira atari ne rero narakubwiye ngo ruriya rugo ntagaruruga ahubwo ni umuriro none bimeze bite ndamutekereza arambwira ati ngwino nkwereke ngiye kuguha ahantu inzu uyibemo ariko iyo nzu yaravaga
nabaye muri iyo nzu ya mayi narayijemo inzira va nkajya ntega bya bibase binini nkagira ku isafuriya matera naba ngiye kugenda reba izuba ryaramutse ariko naragendaga nkasiga ntondekanyije amabasi nk'icumi inzu nayibayemo umwaka wose yanzu mu kuyibamo umwaka wose hazo mu mama duhura asengera hano kwa Diodone Kicukiro turasengana yageza kunsura mu rugo yazamuka ari amasikariye maremare asumba nk'intebe yakurira ngakumva muri we harimo igitekerezo cyo kugira ngo ankure aho hantu yari afite inzu babubakize imidugudu hari akazi yari afite icyumba na saro bifatanye aravuga ati ariko kunabuza umupangayi iyi nzu wayo mushyizemo uko aje kunsura akajya yumva bigenze uko aza kumbwira ati ariko uzi n'ibindi kuva twamenyana ntago ndabona umupangayi kandi kuva twamenyana ndi untereye hano inshuro zingahe numva afite igitekerezo cyo kuhagukura nkumva ijwi rimbwira ngo ko nakugiriye neza wowe ntacyo wakorera uyu mwana ahankura gutyo ahankuye ndagenda mba mu nzu yiwe mbaye mu amezi atatu kose nta kibazo dufatanya akantu kose tubangaburira nanjye icyo mbonye nk'abaha mbese dufatanya nk'abantu dusenga akaba afite abakobwa hari abakobwa be nako bari bakijijwe ariko bamwe baranaririmbaga ariko nyine hari ugukizwa n'ukizwa mu mutima dore guhura n'ikigeragezo abakobwa ba mbere ikigeragezo bigeraho bashaka kunkubita bigeraho bakajya kugira ngo bamime mva mu nzu yabo niba ntekeye angaha umukobwa w'inkumi utakurushije igihagararo utagurushije ubwiza akiborosa agacira iruhande rw'aho utekeye nkabireba nkaceceka amarira akaza rimwe umukobwa we mutoya mu gihe bari bafashe icyo kunsohora mu nzu noneho na nyina we yafashe igihe cyo kunsohora mu nzu avuga yumvise ko umugabo yamenye ahantu undi wa mugabo twabyaranye avuga ati nagaruka aretamukura noneho nawe atangira kuvuga ngo nzajya mwishyura noneho mu gihe nateganya kujya mwishyura kubera wa mugabo yamenye ahantu mba ntiyategereje ngo mwishyure ntategereze hari igihe ukorera umugisha ariko ugapfa ubusa ntarago yari azi igitekerezo mfite nari nafashe mvuga ngiye no kumuhamagara mu bwato warakoze hano uyu munsi tugiye gutangira no kwishyura se w'umwana yemeye ko agiye kuzajya yishyura inzu no kunyigishiriza umwana rwose niho batangiye kunterera hejuru rwose ndibuka umukobwa we mutoya yankubise telekomande iragenda irasimbuka nkubitamo aho kugira ngo nkubite mu jisho ndunamye kubita mu kirahure ndibuka nagiye gusenga imana irambwira ngo umwana wanjye nakurinze urupfu hanyuma mama we nawe agiye gusenga imana iramubwira ngo nakurinze gereza urugo rwanyu rwose narurinze gereza urumva icyo kintu cyari kirimo gikomeye ndibuka icyo gihe aho kugira ngo mbasubize si bari abantu bafite imbaraga nararize cyane ndarira ndangije mvuga indimi ntazi aho ziturutse ndavuga umwana wanjye akajya nkundukira ngo mama ngo baragukubise ngo nyine umwana akarira nanjye ndi muri ibyo ngibyo ariko narasohotse ndababwira ati nta kindi gusa mwabakobwa mu cyo mbabusabye ni uko muri abakobwa yaba uko murimo kungira uku nguku mwari muzi ko ntari nzi ko nzaba gutya ahubwo hari icyo ibi murimo kunkora yari umuhungu wabinkoraga ariko mwebwe ntacyo mbabwira imana irabaye abo bakobwa bari bafitanye isano n'umugabo wawe cyangwa oya bari abantu ni umubyeyi waje ankura aho hantu tutaziranye hari ubushuti bwo guhura gusenga rero abo bana bashaka ko iyo nzu nyivamo ariko bakajya bankorera ubugome bumeze gutyo ni ikintu gikomeye cyane kandi ni umugisha w'imana kuba yaragukuyeho aho hantu amahoro none tugarutse muko mwagiye mubana n'umugabo akageza hakaza no kuguta impamvu tuba tuvuga ibi bintu wenda abantu badukurikiranye banabyumve neza hari aho imana iba yarakuye umuntu wowe ushobora kubyumva uri hano nawe ubwo buzima uburimo
ari kujya utekereza ko wibuke ko hari Imana isubiza ibyo bibazo. Umubyeyi yabaye mu rugo gutyo ariko ubu ngubu ategereje isezerano ry'Imana, nyuma yaho azongera ashake umugabo yaragiye ntago azahari. Ubu ngubu nta cyerekezo cy'ahantu. Ya nta cyerekezo cy'ahantu ari nzi. Nta nubwo muhamagara ngo mubwire ngo wamfashe. Burya umuntu ugabo wabyaye azika afite amaraso ye hanze akaba atavuga ati uyu mwana ariga. Uyu mwana ashaka icyo kurya. Nabitekerezeho rwose ngo nta gitekereza abafite. Nangira numvishije ntago ari we naha imbaraga zanjye zose, ahubwo Imana yatumye uwo mwana imuma, cyane ko yamumaye mubabaye mfoshije abana babiri nabwo. Uwo mugabo ni birebire kuva mu buto bwanjye. Yego, aho ngaho rero naho turaza kugerayo. Uyihangane tuze kugerayo. Wabanje gupfusha abantu babiri. Yego. Waje kuba wawe wababyaye bo gute? Ese papa wabo we yari nde? Byatangiye bite? Undi ubuhamya ni burebure. Wenda nagutangirira mu gihe cyo kumenya ubwenge. Namenye ubwenge nsanga ababyeyi banjye n'abahari barapfuye. Ariko nsanga turi abana batanu, ari njye wa kane. Inyuma yanjye hari umwana umwe w'umukobwa, abakobwa batatu n'abahungu babiri. Muri abo bose rero njyewe utarize amashuri ngo nyarangize, ariko abandi barize. Ndumva unkurikira ubu ngubu yafashe kuri abaye bagira igitabo muri ukwezi gushize. Yaradefanse. Nanjye nzagenda mbimenya nubwo ntize. Yego. Noneho rero gusa nubwo ntize ariko hari amashuri yandi nize. Kuba nicaye aha hari amashuri y'Imana nize. Nize amashuri y'abantu, nize amashuri y'abagabo, nize amashuri yo gupfusha, nize amashuri yo kubana n'abatagushaka, nize amashuri yose. Kandi yose hari ibyo nagiye nyakuramo. Gusa Imana aramfashije, yambaye hafi, nagiye nkomereka mu buryo butandukanye. Hakoshima Imana ko mpagaze ndi muzima iyi saha. Yego. Wagiye ukomereka mu buryo bugiye butandukanye. Urihangana cyane, ntago ndi kumva byoroshye. Hari ukuntu uburyo umuntu agera akababara akumva kuvuga ikintu byagenda kugera mu mujyi wa Kigali. Ubundi kavukire ni mu mujyi wa Kigali? Oya, kavukire ni aho bita Ibusoro. Ibusoro. Nyanza. Ibusoro ni Nyanza, ni hafi y'iwacu buriya. Noneho urugendo rwawe rwo kugera mu mujyi wa Kigali byaje kugenda bite? Urugendo rwanjye rwo kujya mu mujyi wa Kigali rero nisanga ababyeyi barapfuye, kandi mbana na bene mama. Ndibuka hari umukobwa wakuriye mu rugo aza gushaka banjyanayo. Yego. Namubera kwa kundi umuntu akora ubukwe, wowe umwana ukamwarika. Nza kubayo na wamfata nabi. Nza kubayo na wamfata nabi. Wavuye mu rugo uhatorotse? Mu rugo wavuye uhatorotse? Navuye kuri uwo mama matorotse. Ndagenda njya kuba iwabo mu Mutara. Kuhatoroka ndibuka mfashe ibiti icyo gihe abishyira mu muriro bibisi, arangije arafunga, nyotsa iranyica, inyicira amaho mu gikoni, ntangije nkubita urugi rimwe, ahita nkubita umuhini w'intuza w'isekuru. Icyo gihe mukuru wanjye yanzaniraga imyenda kuri uwo mumama naritse, yanzanira imyenda onda akayohereza akayijyana. Rwose nzi ko ibi turi kuvugana we byamushyikaho, ariko burya n'ubu nago mbivuze kugira ngo abyumve ababare, ariko mbivuze kuko byambayeho n'ubuhamya. Byambayeho gusa
Imana izamubabarire kuko nawe siwe nagariwe Imana izamubabarire nange namaze no kumubabarira yego pero impamvu nari mbabaye iyo wibutse ikintu cyakubabaje nyine nagubura kubabara naratorotse ndagenda njya ngiwabo ngeze iwabo mama we nawe nawe akajya mfata nabi naho ndetse mava matorotse ndaza ngeze Nyabugogo nari narafashe nimero za mukuru wanjye mu mutwe ndamuhamagara ndavuga ati habagaho bya telefone bya tuvugane yego icyo gihe mu mutara aho ne aho bitanya rupfubire yego niho nigaga yego mvuye kiziguro aho mukobwa yashakiye mageze ngeze Kigali nari mfite mu mutara baba abana baho kuva mu wa kane kugera mu wa gatandatu babahagaza buto none nkafata buto niba baduhaye litiro eshanu nkagurisha litiro imwe ari nka 200 nkatubika kuritiki ndumva kuva mu mutara nzi Kigali narategesheje cyatanu navuye mu kizamini cya leta nakatishije nambaye inifomo nyuma ndenza wundi mwenda navuye mu rugo nambaye inifomo ariko imbere harimo kandi kenda maze gukora ikizamini niyo target nari mfite nahise mfata imodoka iraza ngeza Nyabugogo ngejeje Nyabugogo mpamagara mukuru wanjye mukuru wanjye arambwira ngo ndaha ndibuka arambwiye ngo ndi gukorera ngo fata moto bavugana n'uwo bamwe bafite ibitelefoni motari baravugana aramubwira ngo musange Inyamirambo bita kuri Sky ndibuka icyo gihe niko byagenze kugira ngo ndi Kigali mageze rero mukuru wanjye aranyakira abona ndasa nabi simeze nk'umwana uvuye ahantu simeze nk'umwana uturutse ahantu mbese bareraga umwana mfite umusatsi mbese urumva ndakantu gahirimbiye ndibuka bahise banjyana kunyogoshesha bashyiraho umukozi akajya anyitaho ngarura kabiri ego urugendo rwawe ruba gutyo rwe warurangije ikizamini cya leta ubwo ni mu wa gatandatu primaire inyuma yaho ugeze Kigali ntago wegeze ugerageza ibindi bintu byo kwiga narangije wa gatandatu primaire nkegera Kigali mukuru wanjye abacaki ishuri aho hariya ikayonza mu kigo cy'abakobwa nizeyo igihembwe ibihembwe bibiri nza kurwara ibintu mu maso bitewe n'amazi twogaga yamuhazi bakajya bantera ishinge bitewe n'ibyo bintu narwaye bitewe n'ayo mazi noneho ndibuka mvuyeyo ndi ndwaye nkize arambwira ati rero nusubire kwiga kubwigire hoteleri niga hoteleri nabwo Kayonza vocation school ndayiga nyuma nza kubona akazi ndakora ariko ibyo byose ngenda muriramo n'ibibazo koko se urumva y'umuntu kurangiza kumbwira ndibuka yigeze ambwira ngo rero dore umaze gukura kandi ubonye akazi nawe ugomba gushaka ubuzima kandi koko byarumvikanaga ariko gushaka ubuzima nk'umwana w'umukobwa ukiri mutoya n'abagabo bari aha hanze cyangwa se n'ibindi nawe udashoboye kwigezaho byatuma ugwa mu mitego itandukanye naho nagiye ngwira mu mitego rero ariko nshima Imana ko yankuye aho hantu nyuma yaho yaje kugukura nyuma yaho umukuru wawe niwe wakubwiye ati ubu ngubu ushobora kuba wajya kwibeshaho mu buzima bwawe yarambwiye ati rero dore urimo urakorera amafaranga ngaho nawe komeza nyine ugerageze ushaka ubuzima nkuko twese turimo kubushaka wenda nkakora ariko nyuma suko yarantaye suko yaransize twabaga turi kumwe ariko nagiye nibwo nahuraga n'ibishuko gutyo mpuramo n'umuhungu ati tubane kumva yuko nyine kuba uri imfubyi wabana n'umuntu ntacyo bitwaye nyuma nyine turabana ariko nawe dutandukanywa n'iki na namutwitira nyuma nza kubyara umwana ahita apfa njyarira Masaka
Masaka ari hari bya bitaro bya Masaka byare bikimara kugira gute kubako. Eh rumva ko ari giye kinene giciyeho ndangije kumubyara umwana barapfuye ariko cyano cyatumye tutabana hari ikintu shaka umuntu umuryango wiwabo n'ugushaka bikajya bibona ari rwaserera umugabo aravuga ati kugira ngo famiye yange inyange nakureka nakureka turekana gutyo n'umwana urumva nawe twari duhuriye turarekana eh ukihangana cyane none ni ariko imbere yaho ngaho warutarashyizwe mbere yaho ugitandukana warutarakizwa nyuma yaho uza gushakana no umugabo ugizite warakijijwe niho nyuma y'uwo mwana napfushije naje kuvuga ati rero nubundi wa mana we dore simbanye n'umugabo kandi mpfushije mbya